ibihe byiza, mwe mudasiba kutwereka ko mudukurikira umunsi ku munsi, wowe ubana natwe umunsi ku munsi, ndetse nawe ubugeza kuri urubuga bwa mbere. Nkaba ngusaba, ngushishikariza gukora subscribe, ukanda hariya kukazogera, kugira ngo ibiganiro byacu by'ubutaha ujye uhita ubibona mu ba mbere. Kandi wibuke gukanda like kuri video, uyisharinge hanyuma, kugira ngo n'abandi bajye bamenya updates tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe, tugiye kureba amayeri aba bantu bakoresha. Nk'uko musanzwe mubizi cyangwa se mumaze iminsi mubibona ku mbuga nkoranyambaga nyinshi, ndetse n'ibiganiro byinshi twagiye dukora bigiye bitandukanye bivuga ku ma online business, ara yagiye yambura abantu, dore ko amenshi yagiye yambura abantu mu buryo butunguranye, bityo abantu benshi bakaba bari mu marira bibaza icyakorwa. Ariko kuri ubu ngubu, nk'uko leta igenda ishishikariza abantu kuva muri bintu cyangwa se muri izi business, hari uburyo, hari amayeri menshi aba bantu bagenda bakoresha agiye atandukanye, ari nabyo leta igenda ibuza abantu kwinjira muri ubu bucuruzi bwa online, kuko burimo risk zigiye zitandukanye. Aho izi business zigitangira mu by'ukuri zitangira zikora, ugatangira uzigirira icyizere, nk'uko mwagiye mubibona muri platform ya STT, aho yakoraga ibikorwa byiza by'indashyikirwa, igaburira abantu, ifasha abanyeshuri, itanga ibikapu, itanga ibikoresho, mbese bigiye bitandukanye kuri bamwe na bamwe, bityo bigatuma benshi bayigirira icyizere bavuga bati iyi business kuko irakora ndetse ifite gahunda, bitewe n'uko hari benshi babaga mu ma business agiye atandukanye nka Fortune Retail yagiye abambura. Ariko aho iyi business iziye, biboneka bigaragara ko iyi business yaba ifite gahunda. Mu by'ukuri izi business zitangira zifite gahunda, abantu bakaziyoboka, abagiyemo ku nshuro ya mbere bakabasha gukuramo amafaranga. Nk'iyi STT izwi nka Super Free to Trade yatangiye ikora muri ubu buryo, mu by'ukuri aho wazanaga abantu bakaguha amafaranga, abantu winjizaga abantu 15 muri timu yawe bakaguha amafaranga atubutse. Aha bimwe bare byari bimaze kumenyerwa nka timu creator, iyo wabaga wujuje abantu 15 watumiye muri iyi platform cyangwa se muri business ya STT, hanyuma abo bantu babasha kwinjiraho bagashora, ukagira umushahara ugenerwa wa buri kwezi. Ibi rero kandi birashimangira nanone bikagaragaza amayeri y'aba bantu. Aba bantu nta kindi bari bagamije, bari bagamije kwambura abantu, babanje kubicisha icyizere, ndetse babanje no kubereka ko mu by'ukuri batanga amafaranga atubutse nk'izindi kampani zagiye zikora mu gihe muzi, ndetse na n'uyu munsi zigikora, kuko aba bantu amayeri yabo namwe nta yandi bakoresha usibye kubanza kujisha abakiriya babo. Rero niba wowe utarakoze subscribe, nkaba ngo saba gukora subscribe, ukanda hariya kukazogera, kugira ngo ibiganiro by'ubutaha ujye uhita ubibona mu ba mbere. Kandi nkubwira ko hari mining cyangwa se cryptocurrency, ku bantu bamenyereye ibintu by'ama cryptocurrency, aya mining bita Metapop, mining nziza cyane, ni mining ukora unahembwa, nk'uko nabikoze na bakoreye video zigiye zitandukanye mwagiye mubibona. Amayeri aba bantu rero bakoresha nta yandi, urabona nkanga kuri iyi video, urabona nk'uwo muntu asizemo aka box kamwe, bamuhaye tubiri none agiye gushyiraho n'amafaranga. Ashyizeho amafaranga bamukubiye kabiri, ahise yasubizamo yose, bamukubira nka gatatu. None aravuze ati reka nyashyiremo yose ndebe ko bari bunkubire. Nk'uko mubibona, akimara kuyashyiramo directly bahise bafunga. Ibi bishatse kuvuga ngo nta yandi mayeri bakoresha aba bantu, we barakujijisha n'utwo usizemo final, babona ibyabo babigezeho bakahita bagera gute, bakahita bafunga urubuga rwabo bakarukuraho ku buryo utabona naho ubaregera.
ni benshi bari mu marira, ni benshi bari mu gahinda. Nihanganisha kandi abantu babuze amafaranga bitewe no n'izi online business, mbagira inama yuko bagakwiye gukora ibibateza imbere, bakareka kwiringira ibintu by'ama online business. Business yose izagusaba gushora, iyo business ntuzayijyamo ya online, kereka ari ibintu bifatika atari online. Wenda nk'ubucuruzi birumvikana busanzwe, indi mishinga ibyara inyungu isaba gushora cyangwa se n'iki, iyo ngiyo wayikora. Ariko aho bagusaba gushora, aho ngaho ntuzajyeyo.